umunsi w'abagore umunsi mwiza ko ari umunsi twibukaho nako nukuvuga ni umunsi duteguraho umunsi w'abagore bacu abana bacu tugomba kubashyigikirana n'abadamu babo kuko binagize binashoboka buriya nuko mu Rwanda ubushobozi twese tutaba tunganya ubushobozi ubundi wakagombye no gufata mu rwego urimo ugafata umudamu wawe n'abandi badamu wenda bakundanye ukabajyana nk'ahantu ukabasengerera ukabakira ukishimana n'umudamu wawe ubundi niyo nsanganyamatsiko yakagombye kubaho kuri buri muntu wese ukunda igihugu kuko n'igihugu buryo kiba cyabigizemo uruhare sinibaza rero impamvu we nk'umuturage utabigiramo uruhare kandi igihugu cyabishyizemo uruhare kandi aricyo twese dukorera igihugu cyacu aricyo twese dukorera kugira ngo dutere imbere ndumva muri make aricyo nabivuga kuko njye sinjya amenya no kuvuga amagambo nta kibazo cyangwa nuko ibyo uvuze byumvikana none se iyo bavuze ngo umunsi w'abagore hari ikintu abantu benshi batapfa kwiyumvisha umunsi w'abagore kuki bashyiraho umunsi w'abagore ubundi abagore bagize ikihe kibazo ku buryo umuntu ashobora kuvuga ngo turashyiraho ngo umunsi w'abagore kuki nta munsi w'abagabo ubahose ugasanga ni ikibazo umuntu abantu benshi usanga bibaza we wakivugaho iki impamvu buriya nka leta yatekereje igashyira no mu nshingano zayo gushyiraho umunsi w'abagore nuko mbere na mbere kera urabizi ko umugore nta jambo yagiraga mu bantu mu bagabo bateranye nta nama nta ruhare umudamu yagiraga mu bikorwa wenda tuvuge byubaka igihugu ariko ubu kugeza ubu ngubu urebye nka sinzi ngengereranyije kubera ko ntajya mbyitaho ushobora no gusanga wenda nko kuri 50% cyangwa mirongo itanu ku ijana mu nzego z'ubuyobozi abenshi ari abagore ukumva rero nanone kubera ko abagore bacu babashije gutera imbere nawe ubwawe byaba bigushimishije uwo munsi bakabashyiraho umunsi wabo namwe mukishimana n'abadamu banyu ndumva byaba byiza bamaze gutera imbere bivuze ko kera nta gaciro bahabwaga ni ukuvuga kera ubwo abagore nta gaciro bahabwaga ariko ubu ngubu bagize bafite agaciro kandi nawe iyo uri umugabo umugore wawe afite agaciro nawe birakunezeza wavuze uti niba turimo kwizihiza umunsi w'abagore tugomba kubifatanya n'abana babo ari nabo bacu ese ni gute wowe waba wiyumvishemo ukavuga uti ngewe kubera ko bashyize insanganyamatsiko yo guha abana amata uti ngewe noneho niyemeje guha umudugudu wanjye litiro 50 ese icyo kintu kikujemo nonaha wari waragitekereje njyewe kubera ko njye ntuye muri aka kagari nkaba ntuye no mu mudugudu w'urumuri urabona nk'iyi nyubako y'akagari aho igeze aho ngaho njyewe ngerageza ibishoboka byose ku buryo wenda umudugudu ntuye mutasebo nimba abantu bankorera kwanza hano haruguru mafite ateriye isudira nimba abantu aho kugira ngo abantu habamo abakene hakabamo abantu baba badashoboye kuba babona ayo mafaranga aho kugira ngo twebwe abandi bakora umurimo twe dusigare inyuma ibyiza kandi ujya mu kabari ugafata n'abantu utazi ukabasengerera ukishyura n'ibihumbi 40 ariko biriya nta butwari bubamo iyo bya 30% ufite nk'ubu dushobora kuba dufite inyubako y'akagari bakagombye gufatamo icumu ugatanga umufuka w'isima bakubaka akagari aho kari kageze ntigasenyuke ugafatamo 20 n'urugero urumva litiro 50 n'ibihumbi makumyabiri kuba mbitanze abana bakishima yewe nta n'ubwo ari 20 gusa buranzafata n'ikarito wenda nk'iya bombo buri mwana wese agenda atora kwizihiza umunsi wabo wishimye urumva ko ngewe ni ikintu kiba kinshimishije nk'ibintu biba bije nk'umunsi mukuru nk'uje mu kagari mu mudugudu purito noneho wamara kuza mu mudugudu kandi ukaza udusanga dukora kandi hari abandi badakora ni ibintu byiza cyane
wowe wigizemo icyo gitekerezo kandi gitekerezo umuntu atabura kuvuga ko ari cyiza kandi cy'ubutwari njye igihe cyose gitekerezo mba nkifite kuko yubona ibikorwa biteza igihugu imbere atari bikijyana inyuma ugomba kubyubahiriza nawe kandi ukabigiramo uruhare ni iki nkawe wigizemo icyo gitekerezo cyiza wakangurira abandi kugira ngo nabo bigiremo ubwo butwari nk'ubwo wabashije kubarusha okay ubu ngubu kubakangurira burya imyumvire y'abantu bose ntago ari imwe ntago ari imwe ukuvuga ngo buri muntu wese akora igikorwa yiyumvishemo nk'ubu hari ikintu kimwe nko mu manama twahoze turiho mu biki cyerekeranye n'abantu batishyura imitekano y'amarondo kandi burya biba ari ibintu byiza kuko umuntu aba yakurariye irondo waraye mu rugo iwawe wasinziriye kandi we yigomwe yagiye kurara hanze bakarararana n'abantu n'ibisambo bimwirukankana urumva kiba ari ikibazo ariko noneho iyo ufite igitekerezo iyo ufite ubutwari urayibaza ukavuga uturiya muntu kubera yaraye ijoro reka mbashe gutanga inkunga yo kugira ngo nawe abashe gufata insimbura mu byizi yuko we waryamye we akaba ataryamye akurariye noneho rero icyerekeranye n'abategarugori n'abana ubwo nicyo niyo nsanganyamatsiko twari turiho yego kuvuga ngo jyewe mu mutima wanjye nimba mbonye icyo ndya simba nifuza ko mugenzi wanjye yaburara kandi mfite icyo ndya wo kugira ngo ugire wagabanyamo kabiri wamara kugabanyamo kabiri ukarya dukeya nawe undi nawe akaryaho nibyo bintu byiza burya niyo mpamvu rero mba nibajije nkavuga nti wenda nshobora kuba mfite wenda tuvuge nabona amafaranga aguze nka litiro 20 cyangwa 50 nk'uko nazitanze z'amata abana bakaza bakanywa nk'abaho utwo tubombo bakarya nibura bakagenda bishimye bakavuga bati twabonye umupapa hano ukunda abana yaduhaye bombo yaduhaye n'amata noneho ubu ngubu ni abana burya bakomeza nabo bakura bagenda bagiye bashyiramo bumva barushijeho gukunda abandi nkuko niyo nsanganyamatsiko ni umutima w'urukundo mu yandi magambo barawukurana niba wenda ntabinjiriye mu buzima cyane mwaba mwarashatse mfite umugore n'abana babiri mu kugira ngo kuko urumva ufite umutima mwiza mu kugira ngo n'abana bawukurane ese waba ukora iki kugira ngo nabo bagire umutima nk'uwawe abana banjye nta kibazo icyo mfite n'akana gatoya mu gitondo karazinduka kakambwira ngo papa nzanire shokora ubwo utashye yego ntiwayizana buri gihe ariko ugomba no kujya umara wenda nimba gutumye wenda nka rimwe mu cyumweru ukayimuzanira ahita abona ko ntabwo yibagirwa mu cyumweru wenda uyimuzaniyemo rimwe cyangwa kabiri aravuga ati mbo papa icyo mutumye cyose arakizana nawe bigatuma agenda akura kandi burya ikindi kintu cyiza umwana nimba akubwiye ati ndajya ku ishuri nimba ndi bujye ku ishuri papa uyu munsi ko ntari bupfunyike cyayi wanguriye ji nkaba ariyo mpfunyika ukayimugurira ahita yumva neza yuko papa wamufitiye urukundo nawe akagenda abibwira abandi bana bari kumwe wa mwana nawe akabasha kubwira umubyeyi we nimba ari umuntu ufite umutima nawe agakorera agakorera wa mwana we bikagumya bikazamuka bigatuma abantu bose bigakwira ahandi hose.